ariko umwanditsi Yakobo ntabwo yarekeho gusa atubwira kubw'ibi byago nuko dukwiriye kubitwara ngo nuko dukwiriye kubyishimiramo, ahubwo yatubwiye n'ibyo byago uburyo ngo ni by'uburyo butandukanye, imiterere yabyo. Niyo point ya kabiri cyangwa ko turebaho, kubera yuko umuntu ashobora guhita ambwira ati nuko we utazi ubwoko bw'ibigeragezo ndi kunyuramo. Ushobora kuvuga ati impamvu uri kumbwira ngo mbyishimire, impamvu uri ngo ni nkomeze kunezerwa muri byo, nuko utazi uburemere bwabyo, nuko utazi ubwoko bw'ibyago ndimo. Hano Yakobo yavuze ngo bene data mwemere, Yakobo irimo umurongo wa 2, mwemere ko ari ibyishimo rwose nimugubwe gitumo nibagerageza bitari bimwe. Hano mu Cyongereza yavuze ngo when you encounter various trials, nimuhura n'ibigeragezo cyangwa se nibagerageza bigiye bitandukanye by'ubwoko bugiye butandukanye. Nari mpamvu ushobora kwibwira uti nuko ntazi ibigeragezo uri gucamo wenda ubwoko bwabyo, simbuzi koko, ndetse nshobora kuba taranahura nabyo mu buzima bwanjye. Ariko Imana yo iravuga ngo ibigeragezo by'uburyo butandukanye ndetse by'ubwinshi butandukanye byose bitubera impamvu y'ibyishimo. Ese ni ugupfusha? Ese ni uburwayi? Ese ni ubukene? Ese ni ukwangwa n'abantu? Ese ni ukubura ibyo kurya no kwambara? Ese ni ugutotezwa uzira ubutumwa bwiza? Uburyo ubwo ari bwo bwose ibigeragezo bizamo biravuga ngo count it all joy, ngo bifate nk'impamvu yo kunezerwa. Mukundwa, kuko uri imbere yawe abitunganye, niko ijambo ry'Imana rivuga. Niwe wemeye ko biza, kandi impamvu yabyo itaramenyekana kuri wowe, we arayizi neza. Nubwo utabuyiza akanya wowe, nubwo utabuze impamvu nyine Imana igushyira muri ibyo bintu byose, ariko ngo Imana yo ibibizi, kandi ni Imana y'urukundo n'imbabazi, ni umubyeyi wacu. Rero ngo iyo ni impamvu uko byaba bimeze kose, isura byaba bifite yari yose, dukwiriye kubyishimiramo. Dawidi ubwo yarimo ahunga umwana we Abusalomu, we yibyariye ashaka kumwica, mu nzira ahura n'umwe mu buzukuruza ba Sawuli witwaga Shimeyi, ngo agenda amutuka inzira yose. Nuko hejuru y'ibyago Dawidi yari afite byo guhunga umwana we ushaka kumwica no kumurika ku butegetsi, hiyongeraho ibitutsi n'inyuro za Shimeyi. Wowe wenda ushobora kuba uri guhura n'ibigeragezo, uhura n'ibyago, ariko byibuze ufite bene data baguhumuriza, ufite umuryango ukuba hafi. Ariko Dawidi hejuru y'ibyago bye hari hiyongeyeho no gutukwa n'abantu bakabaye abagaragu be. Ariko nagira ngo wumve amagambo Dawidi yavuze igihe Shimeyi yamutukaga, hanyuma abari bari kumwe nawe bagasaba Dawidi ko yirwanaho akihorera akica uwo Shimeyi wari umutuka. Nagira ngo wumve amagambo ya Dawidi, hanyuma natwe tuyigireho uko ibigeragezo byaba bisa kose, uko dukwiriye kwitwara. Samweli wa 2 igice cya 16 umurongo waho wa 5 kugeza ku 12. Igitabo cya 2 cya Samweli igice cya 16 umurongo waho wa 15, umurongo waho wa 5 kugeza ku 12. Umwami ageze i Bahurimu abona haturutseyo umugabo wo mu muryango wa Sawuli witwaga Shimeyi mwene Gera, arasohoka azamutuka, atera Dawidi amabuye n'abagaragu b'umwami Dawidi bose, kandi abantu bose n'abanyamahanga bose bari bamukikije iburyo n'ibumoso. Shimeyi aramutuka ati genda genda wamwicanyiwe, wakigoryiwe, Uwiteka yakugaruyeho amaraso y'inzu ya Sawuli yose wizunguriye ugatwara. None Uwiteka agabuye Abusalomu umuhungu wawe ubwami bwawe, kandi dore nawe uzigomwa ryawe kuko uri umwicanyi. Abishayi mwene Seruya abaza umwami ati ariko niki gituma tureka iyo mbwa y'intumbi agatuka umwami databuja? Ndakwinginze reka nambuke mu cy'igihanga. Umwami aravuga ati mpuriye namwe yemwe bene Zeruya, aranuka kuko Uwiteka ari wamubwiye ati tuka Dawidi. None ninde wabasha kumubuza? Ati ariko ibyo ubitewe n'iki? Maze Dawidi abwira Abishayi n'abagaragu be bose ati murareba uko umuhungu wanjye nibyari yagenza ubugingo bwanjye, mbese uwo mu Benyamini ntiyarushaho? Nuko nimumureke yitukire kuko Uwiteka yamutegetse. Ahari Uwiteka azareba inabi ngirirwa, kandi Uwiteka azanyitura ibyiza kubw'iyo mivumo yambumye uyu munsi. Bavandimwe, ndagira ngo murebe umutima wazutse. Ibyago bitandukanye, Dawidi aravuga ngo ibi ngibi ni Uwiteka ubizanye. Nimba Imana yaretse umuhungu wanjye akanyirukankaho, ubwo ngubwo mutekereza ko uyu mwene Sawuli we aje kuntuka Imana itabyemeye? Nuko rero mureke kurekitinga, mureke gushaka kwirwanira. Bavandimwe, ibyago ngo naho byameze bite?
amakuba yo guhigwa n'uwo yibyariye yiyongereho ayo gutukwa no gusuzugurwa, haba ari icyo kwitwa amazina runaka kuko wizeye Kristo w'ukuri ndetse ukaba ugenda nk'uko ushaka. Ibyo nabyo hari icyo ijambo ry'Imana bivugaho. Muri Matayo 5:11 Kristo avuga ku bantu batotezwa bazira ubutumwa bwiza. Ndagira ngo ngende mbereka amakuba y'uburyo butandukanye uburyo Imana itwereka dukwiriye kwitwaramo. Matayo 5:11 umurongo wa 11 kugeza kwa 12 Yesu aravuga ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampora, muzanezerwe muzishime cyane ko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru, kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere. Nabyumva bavandimwe, ngo muzanezerwe muzishime cyane, bari magambo bizahinduka impamvu yanyu ngo yo kwiterera hejuru kubera yuko muzamurenganyijwe muhorwa jewe. Ese iyo uhuye n'amakuba yo kurenganywa ubyitwara mute? Ubwira abantu bose kugira ngo batangire kugira impuhwe, cyangwa ubitura Imana ntibashe guca imanza zitabera? Ushobora kuba urwana n'indwara nonaha, undi ararwana n'ubukene, undi ararwana n'ibibazo byo mu miryango, undi ararwana no kwangwa n'abantu, undi gupfusha be, undi ubwoba bw'ejo, cyangwa se ukabona ibigeragezo byose bije ari imvange y'ibi byose cyangwa bimwe muri byo, ubundi ugasohoka muri kimwe haza ikindi. Nk'aba bagaragu ba Yobu basimburanaga kuza kumubwira ibyago bye. None se nanjye nkubeshye nk'abigisha b'ibinyoma ngo humura Imana iraje ibikureho? None se nanjye nkubwire ngo Satani yagusabye ngwino tugusengere ukurweho imivumo ya karande? None se nkubwire ngo nuzana icya 10 cyangwa amafaranga cyangwa gukora amasengesho y'iminsi ngahe ibyo birakurwaho? Mbese umuntu ntabwo ukira umuruho nk'uko ibishashi bitumuka bijya mu kirere? Yobu 5:7. Niba suri mu isi hari ukundi wabaho udahura n'akaga mu bandimwe n'ibigeragezo? Ahubwo ab'Imana yimye ibyago bya none abenshi bikiye ibyago by'iteka. Mu gihe ababi bahozwa, uyu ni Thomas Watson yavuze aya magambo, ngo mu gihe ababi bahozwa mu isukari abakiranutsi bo bahozwa mu bisharira. Ariko dore ibyingiro bizima naguha uyu munsi, dore umuti muzima womora ibyo bikomere biva mu myambi idasa y'ibigeragezo. Dore ijwi ry'umwami wawe icyo rivuga ku byago byawe mwene data. Naho ari iby'uburyo butandukanye, umwami Yesu aravuga muri Yohana 13:33 ngo mu isi muzagira umubabaro ariko nimuhumure nanesheje isi. In the world you will have tribulations, but be of good cheer, I have overcome the world. Ndetse ukwiriye kuvugana na Paul uti, reka dusome aya magambo muri mu Roma 8:35 wumve ibyingiro bya Paul ahantu byari biri igihe yarimo atekereza ku byago bitandukanye tunyuramo tukiri hano mu isi nk'abera. Abaroma 8:35-39 aravuga ngo ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba cyangwa ni ibyago cyangwa ni ukurenganywa cyangwa ni inzara cyangwa ni ukwambara ubusa cyangwa ni ukuba mu kaga cyangwa ni inkota? Nk'uko byanditswe ngo turicwa umunsi ukire bakuduhora, twahwanjwe n'intama z'imbago. Oya, ahubwo muri ibyo byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze. Kuko menye neza yuko naho rwaba urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abategeka cyangwa ibiriho cyangwa ibizaba cyangwa afite ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa uburebure bw'ikijyepfo cyangwa ikindi cyaremwe cyose bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Muvandimwe, uko niko dukwiriye kwibona, uko niko dukwiriye kubona amakuba yawe. Nubwo ugagitumo n'amakuba yawe y'uburyo butandukanye, iki ngiki kiguhindukira impamvu yo guhumurizwa.